Yes, ndagusuje cyane nizere kumeze neza uri impande zose z'igihugu mu Rwanda muri Amerika hose nizere kumeze neza utameze neza bibaho kanya kamumeze neza ubundi bikanga ariko hamwe n'Imana ndetse no gusenga ndabizi neza ko bigenda ubicamo wakwibaza utanga aha mpagaze ni hehe magaze ahantu mu karere ka Karongi na hantu twagiye umuntu yaduhamagaye atubwira ko hari ikibazo cyavutse muri aka karere twahatembereye nk'abanyamakuru kakazi kacu katoroshye kagakomeye cyane murabona tuba twifunze koko nk'abantu tugiye mu kazi twakereye urugendo n'umuntu rero n'umuturage muri aka karere yakoze ikintu yiba ihene y'umuturanyi umuturanyi amugira ishyamba nyine tubara mu rugesha yamwibye ihene ayimuziramuroga nyine ihene ayimuzirikiraho agenda hebe bayikuruza yakuruza ndayikuruza kubera ko yibye ihene rero ubakakanye utuvugana abaduha amakuru yuko bamugejeje ahantu ku muganga uwo muganga rero niho atuye ubu tuvugana tugiye kugerayo tubarebere ukuntu bimeze tubageze inkuru zose mwebwe gusa mudukurikire kamerama uze kunkurikira ugendane nanjye koko Yes, kamerama udukurikire gusa udukurikire yeah, gusa tukaba rero hanyuma butugiye ari tureyo kuno bimeze wabera sha shaye mi noneho kandi ratunakoranye noneho mu kiganiro nsanzwe nkubana eh mani inkuru yo noneho ha abantu bajye bavuga ngo ibintu ngo byikintu iki reka gusubira turahamye yes bitese bimeze neza abana bitese mugiye heze turi gutembera tu witwa nde nitwa est ose witwa nde sofia umva se nyine kwa muganga wo hano ni hari umuntu hari ahantu nyine hari umuntu nguvura w'umuganga nyine tu uvura abantu bafite ibibazo uzimwe hano karere ka Karongi hari umuganga uca ibintu ya amanura gaca mu mwijuru amanura gaca kabisa na naba n'abanyamahanga baraza amaze kugwa nk'uduce nkatungaye shamaze gukugwa msi uduca twinshi msi ni nk'icumi ngiye twonse hatwereke turebe ni sinzi hari ibintu twari twumvise nyine n'abandi bantu barimo kuvuga ko hari umuntu nyine uriyo ngo wibye sinzi nyimba mubizi amakuru yahari nuko yako umuntu yibye ihene imuheraho ari gute nyine yahatwereke oya hatwihangano hatwereke habereke nkugira ubwoba hatwereke wenda yibye ihene none se mbwira nyine wakifata nino muheraho ihene yeze ku mutwe se ku ihene yamuheze ku rutugu none ubu ngubu nyine urabona bamutwereka muganga twihute rwose kuri muganga kangi oya uratwereka ku mujyango gusa ubutwe ngo kari byonyine gusa se byo benshi n'abaturibazo Nakibaza. Nahagana hehe? Nahari mbere. Okay, tugende twereke. Ya, reka noneho ukomeze kudukurikira gatanu kandi. Ihangane, mwari mugiye hehe? Twese yani mbere bari badutumye. None se kuri uwo muganga hajya hazayo abandi bantu wenda bafite ibindi bibazo. Abantu benshi bafite ibibazo. Kandi uwo muganga mbarakiza amisarakiza. Ararenze. None se ni nk'ibihe bintu wenda bikomeye bajya baza kuwavurira nawe ukabona ko kuko bakora neza. Sha, ni byinshi abibye. Abafite ibibazo batabyara ababuze urubyaro ntane mbere ari uwo mwana ngo nabatabyara ngo nabatabyara ngo ngaga bibye amahe nanga imbere nyi ay nka rero ni nkahe niko abantu batabyara nabo arahagera akora hari gihe umuntu abura urubya nawe yageze amukoraho rikaka amukoragaho rikaka ye amukoraho rikaka urabizi neza ndabizi neza aya nyina rumeka duturanye amazi imyaka 10 atabyara nyine ahagiye baramurangiye ahageze nyine bamuhereza iyo nuzi bamuhereza umuti arakira
ubu ngubu afite umwana w'amezi atatu ubwo ni hariya buriya ndabona abantu bashungereye wasanga ari hari sinzi emi tugende kameraman rwose akazi kawe ugakore nk'uko bikwiye rwose ujyandane natwe ndazikunda cyane kugira ngo tujye tuva mu bwiza tujya mu bundi turagiye rero kugira ngo turebe ko uwo muntu niba amakuru n'impamo cyangwa se ntabwo ari impamo. Come on, mukiganiro ni abana nihe muhatwereke ntarife natwereke eh kameraman kono umuntu yikoreye ihene hari bini bikira noneho yalla yesuwe uretse gato uretse imwe ba murakoze mwakoze misubiriye mwakoze yo hari rukamera mu pe ukira bitese ne kuzose ziri kwa kamera ma bini bikira kamera fata ngo musaza umva bitebye katozana jawe ari foto maze mwa bitebye kamera mafoto muraho kamera mwa docteur muraho neza amakuru ni meza neza bite yino umujura w'ihene umujura urabizi ko arahangaza eh nari nzi ko bije kuko abakuru bahita bambira ko byashye abana bakuru nagenze gute se kuko arahangaza ni ihene wo yazide yaje avuga ko bamwibye ihene ubu rero namukuriye namuzanye wa mbere banze abakura mbere n'isikundira meze nabi wamufashe yereka manza yumva ibihano kuko nawe yarahemukiye nyirihe arakomedi banze uyu ni asanzwe yiba urabona yari yarabigize agashekero ngo mufashe vaye mufashe ngo waje ukamufasha ko ni bikira shani hatari ko eminjye nabane wewe vaye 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 reka tatse gano wenyine vaye kamera mama ndabona bikora kabisa none se bikora bitebye kamera mama ni wowe ukuyo kamera mama ukuyo kamera bambumbuye mugabo wenda nawe cyangwa iba wicaye nta kibazo ba wicaye nta kibazo wagaragaye uyu munsi nagaragaye ese ndi mu busanzwe amazina yawe witwa gute ubusanzwe nitwa gatera witwa gatera musa gatera sanzwe ni ihene nayi nsanzwe ni ibihene z'abandi none uyu munsi byangozeho ni kubera iki se ufata umwanzuro wo kwiba kandi mbona uri umusore ufite amaboko ufite n'imbaraga imibereho y'iki gihe nk'abantu umwe ni mibi ni mibi uko bi umuganya wari wikoreye ihene ubu ngubu waruze aho kuva wikoreye ihene uzi uburyo wayikoreyemo uzi uburyo ivuye kuvuyeho mperuka nyiterura ibindi ntubimbaze ariko mbonye ari ebyiri kuba ari ebyiri njya niba n'icumi mbese mugabo wowe bite byawe hari njye ni muganga amazina yawe witwa gute amazina yawe witwa amazina yanjye muganga yitwa mbumbu
witwa Mbumbu. Nukuvuga ngo twebwire turi abanyamakuru. Twari turi mu byacu turi gufata amakuru bisanzwe turi kugenda muri karitsiye zose batubwira ikibazo cyawe hano ko hari umusore wibye ihene bakaba bamuzanya no kwa muganga kuri umuganga nyine wita ku bantu bagakira nyine ukabavura. Uvura ibintu bikomeye. Ubundi we mu busanzwe ukora ute cyangwa se uwakira gute ibintu bimeze nka gutse? Jewe rero urabona ndi muganga. Kandi ngoresha imiti ibimera ariko ngaba mfite izindi mbaraga ngoresha imbaraga izindi ngoresha abakurambere banje basohobonye mukanye ufite ihembe iryo hembe ni ryo bakurambere iri ni ryo sokuru yandaze ufatana ryo sokuru yandaze sokuru yakurambere yarafite ihembe yarafite amahembe se none se wenda uyu muntu wibye ihene wabyakiriye gute cyangwa se kuba wabonye ni wowe watubwiye ko ariho wamuzanye kamaze mbaza bakuru kamaze mbaza bakuru turemere kwinjira kamerama rwose kwa kwinjira umbabarira ibintu byose biza kubera hano uze kwifata kamerama vote vote abose bino bintu nibikira kamerama uze kumfatira bira bintu sinzi ngo nibiki ndabona imbabura niba ari imbabura hari ibintu tanje ni tanje hari ibintu ni hatari kwere iyi nkono se wamenya ari ibiki kwere harimo ndabona inkono irimo kwaka kamerama mfatira neza nta kara ririmo indani nta kintu kiri irimo kwaka ntumbaze ngo nibiki uzi ko nta kara ririmo ntuza mana ibintu urabibona gute mana turusha fata tunga kamera musimba bura shyiraho neza ibi bintu nibiki noneho ra uyu muganga ni gati ki ndabona umuganga yigira gatwe nje tumusanga mutarira ari emi ndabona nta zino bintu ko mana ngo kumva ukuntu ibintu byaka namba nta makara mana reka twingire reka twingire cameraman come on kurikire cameraman babarira ngende inyuma kabisa doctor turaje noneho kugira ngo tubashe kumenya imikorere yawe by'umwihariko ariko ndi kubona hari umuntu wari urimo uvura n'uyu mama nari ndimo uvura mama mura muraho neza amakuru yawe amakuru yange ni meza bakwitana banyita munda nikure eh witwa munda nikure nibikira munda nikure bishatse kuvuga iki mama nini nibye niyo amazi ni wacu banyise witwa munda nikure hanyuma ubu ngo urarwaye waje kwivuza narwaye narwaye muvuduko wo kuva ngahora mva narimaze imyaka 10 mva buri gihe byaranze gukira narivuje ahantu hose byanga gukira baza kuzandangira ko hano hari umuganga ndaza ubu ngubu yampaye umuti rwose ubu ntiwareba ndi gushima Imana narinje gufata umuti wa nyuma ubu ngubu narakize rwose ndi kubona narakize kuko byarangiye ntago nkiva warumaze igihe kingana gute narimaze imyaka 10 uri kuva nk'umuntu ubona ukuntu nsa njyewe Nise byagenze gute bari barakurumye ntabaye nkurukwi nagiye no nagerageje no kujya kwivuza ngo kwipimisha ngo na sida ngo ndebe ko nyifite basanga ntayo bitewe no kuva ari ku buhano baramvuye rwose byarashobotse ndi gushima Imana aba nabaganga b'ubuhanga barabishoboye byose menya yewe sinzi bazi kuvura mbese kabuhariwe hari ikintu bajye bavuga ngo iyo ugiye kwivuza nk'ahantu umuganga akagucanga amafaranga menshi cyangwa ikingo bitewe n'ukuntu mwabanje kuvugana bwa mbere hari igihe ubona akazakuvura cyangwa ukabona ko nyine ari bya bindi byo kubeshya hari abantu bitirira ko bavura kandi batavura wowe ubibona gute hano baravura njye ntacyo nabashinja kuko nageze hano baramvuye none se naba baba baramvuye nkavuga ko batazi kuvura none se ibi bintu kuva watangira kurwara wari umaze kwivuriza nk'ahantu hangana mana nagiye iwacu ubundi ni Nyanza nivuje mu mavuriro atandukanye biranga pe mbese biranga ariko aho nazi yahangaha ndi kumva byaroroshye rwose narakize nsigaye mva nk'abandi bose ubarenje gutora umuti wa nyuma bakubwiraga ko byatewe n'iki ni abantu bangiriye nabi nakureze none se muga wenda nawe reka tukubaze uyu mubyeyi akiza bwa mbere wowe tubwira ko ufite ubushobozi nyine bwo kuba wavura abantu bose utitaye ku ndwara yari uyu mubyeyi akiza bwa mbere wabibonaga gute wabonaga ko azakira cyangwa uzashobora uyu mubyeyi rero akigira hano iwanje bwa mbere urabona hariya harimo akabindi kanje kariya ushyiramo ikiganza gahita mbona icyateye ikibazo cy'uburwayi ufite akigira hano bwa mbere rero nahise mfata ikiganza cye cy'iburyo ahita akozamo hariya mu kabindi kanje k'abakomeje ndi kubona ko arimo ibintu bibisa nk'inkari sinzi usuri kubona nk'amazi asa na ku nyanja y'ubuhinde ku nyanja y'ubuhinde mu kubuhinde gute muga nduma uyu mukingi wanje ni igikize ndabona ari uyu yitwa mukingi ni mukingi mbona ari ihembe se umugani ni ihembe ry'abakurambere ryitwa mukingi urituma amazi kandi ituma amazi ku nyanja y'ubuhinde
zakonyage ibintu byuma naje niba araji namavuta ya babona aya macupa namatahari aya namacupa dupfunikira amabagwaye imiti iyi ni inzoga yabakuru urabona ni inzoga yabakuru Imiti yose sirahanga handi kubona amagi aya magi ari mwisekuriro rero yo turangije kurutse umunda amarozi tumuhereza amagi abiri gusa tukaba tumutsiritse amagi abiri isekuruse ni iki ko mbona ari sekuru isekuru ni yabakuru dushiramwe amagi yo kuvura ari aya magi mubaze niba arayi inkoko nahikimuga ko mbona aya na magi kibiri bishye ama uze kuza wenda urebe harama amagi manini harimo n'udutoya Eh, ni kibiri kibiri biri na. Anima kwa dasa muga, kwa dasa. Mbona? Kuma na dasa. Aya ni kibiri biri. Kwa yako rahabiri mewe. Ni ndaki bazo bana. Eh, abakuru banje ari kumbira ngo rekamanze mbabaze mbamumwageza aho eh no rekamanze mbaze bakuru tuba dusotse oya mukuma ko ngaho manze ake badutware biri budutware babye ibanje zimuringa yewe zimuringa hmm uraho ko twatewe n'abanyamakuru bari baje kureba bo shaka kumenya muganga ukorera yewe zimuringa Aramaza ngo mwaje kumarika. Twatuje kureba umuntu w'ibyihene nyine batubwiye ko. Oya. Twe turi abanyamakuru. Eh, na abanyamakuru zi muringa. Wenda njye na nyiri kukwibariza ibintu se by'inkoko ibintu bya kinyarwanda. Urabona ingoko rero. Urabona uyu ni umuti? Yego. Bawita mutumbaza. Mutumbaza nibivuga iki? Mutumbaza rero niwe uvura umuntu urwaye budigi. Budigi ikaka digi baruka. Ubushwima. Yego hwima. Kubyimbinda. Eh kubyimbinda. Uri ni mutumbaza. Yego. Yo rero ariko seho gusa. Ahitaruka mu ngono y'abakuru. Niko najya ngo n'ubunyobwa kamerama ubu n'ubunyobwa. Ya dagara ubunyobwa. Izi ni mbuto bazita imbuto za rugangahura. Ruzigangahura gute? Rugangahura. Iyo yatamiye ho urubuto rumwe rugangahura ahitaruka akaruka byandi byose bamushyizemo ibi bintu se bimeze nka ututubudo urabona yamazi yaturutse ku nyanja y'Ubuhinde ni kimwe nariye yo mugaba akono urabona uyu muti ni uvura abakobwa bagumiwe wese kandi uvura nakobwa bagumiwe rero rekada baba ndi bahezi wabo badashaka bagapfa ubigenze uteze kugira ngo umuti rero tuvangamo n'umuti bita rusugira bakaba bashasha rusugira abana bato bitwa rusugira rusugira muga wenda sinzi ko wabasha kwicara kugira ngo noneho tugire twagirana ikiganiro mu buryo wenda bumeze neza ari icaraho cyangwa icare hariya aharaye yemere ko yahicara hara ntago nayicara egerayo noneho wowe amaye Nese muga njye nashakaga kukwibariza nka gutya ko uba wakiriye abarwa. Mundi natwe kuza hano gutya. Natwe kuza hano gutera. Twebwe twari turimo kwituma byacu. Baraduhamagara tari umwana nyine w'umusore w'ibyihene none bamuzanya ahantu ku muganga uvura akavura ibintu byose. Sinzi nyine ndagira ngo tubwire neza. Ari buretse akagano kari kwa kazungusha. Eh abana bakuru bari kumbwira ngo nabemereye kwicara hano. Kari gucana ibinyo. Ukabura kabona.
nta kintu byadutwara se oya ndacyo byabatwara muhumure muhumure bana banje none se n'ikira ibintu ko duteye ubwoba biteye ubwoba nyine nge nayo nyiri kukubaza nyine nari kukubwira ukuntu twaje n'abantu nyine baduhamagaye arimo kutubwira ukuntu hari umuntu w'ibyihene akaba bayimuzirikiyeho mugareka kugira byene tuganire neza kameramana wa nuko dufata nakwegeraho hirya eh Changuru ku urukwakira ibyo kumfata. Oya ntabwo urugufata umwana wanje. Eh. Umwana wanje. Eh ngo. Eje. Ngo pe. None sinjye ubinda bizu. Egera hino. Ibi byashe jari, ibi nibiki bundi? Ibi. Iki ni iki? Ni ni mic, ni ni microphone ifata amajwi ya. Mic ni iki? Ni microphone. Cyangwa urabona ndi sazije. Eh? Cyangwa ndi sazije. Ko ni kwana amazi sa nkaho kiri muto. Eh. Hariya. Ni gakondo. Ni gakondo. Ni gakondo. None se uyu muti uyu wateyura mu wigihene agahita ari kuri hene ihenika muvaho uyu muti ubuvanze mwibikini uyu muti bagwita rushikuzi rushikuzi eh rushikuzi iyo ukoze mu kamumutera rero uhita umushikuza aho bya bintu yagiyibye bikamuvaho uramura bya byamuhezeho byamuheze twetwayo ni imiti mu mwavanze igatuma agira iyi ni imiti uretse amarozi turetse amarozi ibindi bimuvura nibiki umva ibintu tuvura abana bacu cyewe mvura amarozi bita ibitegano hari amarozi bita kangungu kangungu eh kangungu ni iki muga kangungu rero ni ba bantu baroga inyamaswa mu nda eh ukumva zivugira mu nda yitwa kangungu eh ni kangungu inyamaswa zizeme eh ko wenda inzoka zikakurya eh ukumva imbwa ziri kumuka mu nda eh ni ngurube Ni ngurube zikamuka mu zikamuka mu nda Eh ugeze kutubwira ngo uvura ngo nabakobwa babuze abagabo sinzi uko bigenda Eh sinabereza amazi bana banje bavura Ese ubigenza utumuntu araza akakubwira ati ngiye byaranze bigenda gute Atari yaza atari yagera ha abakurambere banje batabambira urabona urabona Abana ababyeyi batabambira gato ngo bita kuruhimbi kwanje Yewe zimuringa ye urumva bana ababyeyi banje bana baje gukora iki baje uwaje ko ntende bukaje baje gwe ba he urabona dufite amagwa amagwa ya warahari babyeyi amagwa ya nyarahari arimo kuvuga ngo niba avuze ngo inke aramwe ngo ni kuki mwagaze hano mutamuzani ya mazimano eh twe twa tuje ko twa twite ntago twa twite mubwire eh namuhaya mazimano yanje eh Hoya humura zimuringa tuza tuza mvugane n'abantu numfi Se kuri yari kuvuga kuri ubigenda gute uri genda mwumva ubwo ari kwisubira isoka nta muntu hari eh yabona abakuru n'abakuru urabona turi ku gicaniro kuri himbe hano muhita ku ruhimbi ku ruhimbi rw'abakuru nese mugabo wenda ngenda gira nkubariza wari kiri kutubwira nyine ukuntu nguvura abakobwa nibyo gusa wenda uvura abakobwa oya tuvura indwara nyinshi urabona ushobora kuba ufite umurima bakwiba barakuzengereshe dushyira mu ruhereko ruhereko no kugira ngo bigende ruhereko rero ni rwa murima baba bibamo ibitoki cyangwa se imyaka iyo myaka rero tumaze gushyira mu ruhereko ugiye kwibamo wese agumamu niki ni biki bintu wenda ukoresha bihambaye ku buryo bavuga ati ngiyewe ndenze abandi bantu bari hano njawe ari ikintu ndusha abandi bose abandi baganga njawe ugucunde aka gacuma kanje aka ngaka akambita ngo ohereza ngafasha kuri zimuringa zanje ngazivugisha ngahita mbaza abakuru bakandangariza ibintu bigiye kuba njewe ngabimenya batari babimenya ko ndabimenya wenda si wowe ndabona sinzi wenda niba ari uko wambaye ingofero cyangwa se umeze gutyo sinzi ibi bintu byaje gute wowe ubwawe wisanze gutura umuganga ese ni ibisekuru by'iwanyu nibyo njawe rero ibi ni ibisekuru bya data yabirazwe na sogokuru wanje witwaga rumashana baraza kwikuragiza nawe njawe rero ninjye babisigije barabigusigira kukubwira se ngo ni wowe tubihaye cyangwa barabindaze n'umurage izi nkoko rero izi ureba ndikuzumva ko nako kuzumva urabona ngizo ziragaragara cyane iriya ngo kureba nizo twohereza mu gwego ni nguba turayitongera ng'inguba murabitongera ubundi tukajya kuyituma abantu batoboye amazu bajyanye ibintu byibwe nari nyiri kukubaza nyine wowe wisanze gute uri umuganga ufite ubushobozi bwose urabona ubushobozi bwanjye bwo kuvura naburazwe na sogokuru wanjye ariko sogokuru yaraburazwe na data rero yaje kuva mu mubiri arabindaga
ungengo ra kubisekuru bya sokuru ubyagwa na data. Usaka kanyu ufite umugore? Mfite abana benshi. Mfite abana umunani. Mfite abana umunani. Mfite abana umunani buri. Nabuzukuru bane. Ubuse umugore warabikwemerera ko wakora bino bintu? Oh, umugore wanje. Umugore wanje none umuganga sikuvura. Eh nawe warabimwica. Ibi bintu bihura mbo nuvuga ngo iwanyu mu Yo twebwe dukoresha gakondo. Ubuse wenda nyine ndagira ngo Wongere kuvuga imana. Ndagira ngo wenda. Eh? Afi wongere kuvuga ngo gusenga. Afi. Ndagira ngo wenda wongere unyibwirire nge ubwanjye aka kanya. Ikintu gikomeye cyane kibanze urusha abandi baganga bose bashobora kuba bavura. Nyine ku buryo undi muntu wenda urimo uri hanze y'igihugu uri hehe wose. Jewe rero ushobora kuba uri I Burundi. Yego. Cyangwa si uri Dar es Salaam. Ukamba magara ufite kibazo fite ubushobozi bwo guta nkuvura ndahageze utahageze ndahageze rwose nje ubwo bushobozi nabo ufite ubu nuvuga ngo umuntu wese uri hanze ureka guhereza urugero impamvu urabona aya mabati ashya aya nyirayo yageze hano bamwibye amabati mu nzu agira urugendo rumutunguye ubu ari mu gihugu cy'abaturanye amabati barayazanye urumva izindi zimuri turage bakwe mu nzu eh barazizanye bazaza kuzitwara hejo banyirazo bazibye banyirazo baturuka aho bita ku Brasil okay rero turagushimiye cyane wa muganga we bakunzi ba long distance tv turagutumikiye kugira ngo uzaje uzahangaha nubwo ufite ikibazo uzi no muganga aravura buri ndwara yose waba ufite ikibazo cyo mutamenye niki urabona iyi ngo ni yanje Yungu ni anji. Imuko zako. Kwisani ya aru mkara, aru mkara. Iye, na irazgo na sokuru. Kwari ngufi. Iye, na irazgo na sokuru. Yungu ni buri yo ujiro yiba. Basha kufuga na ikamba makuru. Ego makuru. Yibjejo hazaza. Nga bimenya. Kwa menya mgezo wenda. Ejo hazaza, abagwa iba anga hiwa anji. Nga bamenya. Nga bubazi. Kuberi yungu ni anji. Iye, watagwa magara kuri telefon. Urumva ko zimuringa wanjye abimbira makuru. Okay bakunzi bacu ba long distance TV rero tugutumire wowe uzafite ikibazo wifuza kuba wajya ku muganga uzaze kuri no muganga harya tubwiye ngo hitwa gute rumasha ku muganga mbumbu okay mbumbu uzaze kwa mbumbu muganga mbumbu nomero ziwe turazishyira ku kiganiro turi bwa prodinge kugira ngo muzaze mwivuza hanga turagushimiye cyane rero wowe turakora subscribe yikore subscribe nimero zanjye ko mutaze kuri